Umukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi. Ukinga. Tugiye kwakira Kepa Nyirudushya, ladies and gentlemen. Give it up for Kepa Nyirudushya. I go prove to them say somebody bad. Eh? Reka tubanze dusenge. Uwiteka Mwami Mana yacu, ndakwinginze ngo wururuke ubane nanjye kuri ino stage, umfashe muri iriya gahunda yo kwiga, ubane nanjye muri burage zose ndi bukore, umfashe nukuri muri iriya burage y'ukuntu mama nawe ameze nk'umunyarwenya, ku buryo ejo bundi yigeze kumpamagara akambwira ngo nimuhe nimero zanjye. Ndakwinginze wururuke ubane nanjye mu izina rya Yesu, urakoze, amen. Mbere yuko ntangira na burage ya mbere, nashakaga ko tubanza tukigaho gato, kubera leta y'u Rwanda yabonye abantu benshi basigaye bafata ikinyarwanda bakagikoresha nabi, ugasanga barashyiramo ibyitwa ivangandimi, bakavanga n'icyongereza, cyangwa bagakoresha ikinyarwanda mu buryo butanoze. Bashyizeho rero gahunda yitwa Tumenye Ikinyarwanda. Ndavuga nti iyi gahunda nk'urubyiruko nkanjye, nk'umuntu ukurikirwa n'abantu benshi, reka nze nyishyigikire, mpita nshyiraho nibavuga bavuga tuzajya twumva buri show. Reka dutangire. Niko Jonathan? Yes, nibavuga reka tubijye tubyanarize fresh. Bavuga reka tubijye mu mizi tubisesengure neza. Nibavuga aba bagabo barafayitinze. Bavuga aba bagabo barakotanye. Nibavuga ubu turi kurya show. Bavuga ubu turataramye. Ntibavuga uriya mwana njya murya. Bavuga uriya mwana njya muhohotera. Mbere yuko ntangira na burage ya mbere, ngiye gushimira umuntu wadufashije. Gen-Z imaze imyaka 3 kuva yatangira, uwo muntu yaradufashije. Ibaze ko uretse no kuza muri buri gitaramo wiwe, no muri no mu myitozo ajyaza. Franco, wakegera imbere nkaguhereza impano naguteguriye. Iyi bayita Kepa Award. Ni impano igura amadolari 300. Thank you. Mbere yuko ntangira na burage ya mbere, nagira ngo mbanze nenge abagabo bifata bakarira amarira agatakara. Biriya bintu ni ukudusebya. Ubundi amarira y'umugabo atemba ajya mu nda. Biriya bintu byo kurira amarira agatakara ni ukudusebya pe. Njyewe niyo yibeshya akamanuka, ndemera nkayanyuza mu kanwa ariko akageramo. Ubundi kera abakoroni bataraza, nta mugabo wariraga ibi bintu, twabyandujwe n'abazungu, kuko bobo bakunda kurira. Ariko nubwo bakunda kurira, bazanye ikoranabuhanga. Ubu iri koranabuhanga tubona nibo barizanye, bazana noneho ibyitwa AI, biriya bavuga ngo ubwenge bw'ubukorano mu kinyarwanda. Ejo bundi nahoze mvugana nayo, uzi ko mwandikirana ukagira ngo ni umuntu. Ejo bundi twarandikiranye, ubwo izi ni kinyarwanda, nkajya nyibwira ikansubiza, ndebye ubwenge ifite nshiduka nagize ngo ni umuntu, ntangira no kuyitereta. Ubwo mba ndayandikiye, ndayibwira ngo ndagukunda, nayo irambwira ngo irankunda. Nyisabye ko twabigira sérieux tukajya mu rukundo rwa nyarwo, irambwira ngo ntikizera abasore bo muri iyi minsi, ngo basigaye bajya mu bintu by'inkundo bagamije kuryamana gusa. Gusa ariko iri koranabuhanga ntabwo ari buri wese uzi kurikoresha, kuko nka mama urugero ntabwo azi guhamagara. Ajya ampereza telefoni atakira, akira amamagara ya telefoni, nkamubwira nti mama rero nta nimero za telefoni zirimo. Ati pfa guhamagara yewe, pfa guhamagara. Nkambwira nti none se tiko bitakunda? Ataha tubuse ni ubwa mbere ugerageza ikintu kitakundaga ukabona kirakunze, hamagara se nyine. Nkambwira nti rero kugira ngo uhamagare umuntu ubanza gushyiramo nimero ze ukabona kumuhamagara. Ubwo arambwira ati bon si imibare 10, icara n'ubundi ntacyo uri kunkorera, utomboze imibare 10 uragera aho uzigweho, ujye uhamagara wumve, niwumva atari we ukupe. Ese chéri bite? Se uri kunshima mu bwanwa? Chéri wanjye ejo bundi yari amenyereye ko abandi basora bashima mu bwanwa, nshiduka yagejeje ikiganza hejuru ahangaha. Ubwo ngubwo mpita ngenda nifotorera muri sinapu nshyira hahandi hari ibyanwa, ndamwoherereza, none ubasigaye abushimira kuri telefoni. Ese ejo bundi wazaje tukajyana iwacu, we umbwira nimba binyemereye. Nganze mpamagare Mary mbimubwire. Alo mama, bimeze biti? Ngufitiye amakuru ashyushye, ejo bundi nzaza kukwereka umukazana. Arya ujya unywa isosi y'inyama? Mwambonera agasosi kutumegeri kameze neza. Umuntu yamubeshye gusa yashobora gutandukanya isosi y'inyama n'iy'imegeri ari umunyamugi. Umuntu yamubeshye, umuntu yabigoragoza akareba. Harya ujya ukenera puderi na fondoti? Wambonera ingwa n'umukungugu biseye neza. Bitegure ejo bundi tuzaza. Ikintu kiri kunshimisha muri ino show ni uburyo turi kwidagadura ariko tukaniga. Ubundi izindi show twajyaga twidagadura gusa, ariko uyu munsi tugiye gutaha tumenye yuko nimba ugiye gukoresha icyongereza koresha icyongereza, nimba ugiye gukoresha n'ikinyarwanda gikoreshe ukwacyo. Ariko mu gihe ushaka kuvuga icyongereza, nk'ubu nkanjye ndumva ashaka kuvuga icyongereza. I want to speak English, but I don't know it well. If I make a mistake, please don't judge. I want to ask for you, follow me on Instagram, even TikTok. Merci. Come here. I want to introduce you to these people. Yesterday, I sent you a message. Then you ignored me. Why did you eat me sin?